Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "Ko mwebwe imbwa mukunda amagufa, naho twe tukayazira, naguha kane." Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu udahekenya amagufwa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama, amagufwa se naba nyashakaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufwa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja ni icyo akora. Abana banjye ngabo, ujye ubanderera, nimpiguka ubanzanire bonke. Ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinishe be kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufwa uhekenya ritazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzagenza neza nk'uko ubishaka." Ingwe iramukana umuhigo iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yayisigaye, inakinisha ibibwana. Ingwe ihigutse iha imbwa umuhigo, iranayibwira ngo izane abana bayo bonke. Imbwa izana ikibwana kimwe kirabwagaguza, gihaze igisubizaho izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu, ingwe irishima cyane. Imbwa ikarya inyama, amagufa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi ibigenza ityo. Hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa irasonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure. Imbwa inzara yumvishe iyirembeje, ijya aho yajugunye ya magufa. Yegura igufwa rimwe irarihekenya, koco koco koco. Igiye kurimara akabaru karataruka, yumva ngo duu, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo izirikurikiye, isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo kirasambagurika. Ntiyarushya ibaza, igica umutwe, irawuzika, agahimbi irakinovora, yiyicarira aho ngaho. Ingwe ihigutse ihamagaza abana ngo bonke. Imbwa izana icyana cya mbere, kirangije konka izana icya kabiri, hanyuma isubizaho cya kindi cya mbere kugira ngo bishyike umubare bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo ararera neza. Isubiye guhiga, imbwa irongera irasonza, maze iribwira iti: "Igufwa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi, noneho reka njye kure ndihekenyereyo." Irarifata iriruka ijya hirya y'umusozi iraryahuka. Igiye kurirangiza yumva ngo duu, imenya ko ari ikibaru cy'igufwa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yirukira kubura hejuru. Igeze aho ikibwana kiri, isanga nacyo kirimo kirasamba. Irangije igica umutwe irawutabika, agahimba irakamira, maze yiyicarira hasi. Ingwe iza kuza guhiguka, ihamagaza abana bayo ngo bonke. Imbwa izana icyana gisigaye kironka, kirangije irakijyana, igeze hirya irakigarura kironka, irangije igisubizayo, igeze hirya iragikanda kiraruka, irongera ikigarura ubwa gatatu kironka, igisubiza mu ndiri yacyo. Nuko ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Bukeye ingwe ijya guhiga, imbwa ibonye amagufa ayagirana ku zuba iribwira iti: "Icyica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi. Ndenze imisozi ibiri nayahekenya ntibigire icyo bitwara." Irangije ibatura igufa, igenda yiruka irenga imisozi ibiri, ibona umwobo w'inyaga yinjizamo ikinwa, irahekenya irahekenya. Igiye kurangiza yumva akabango karatarutse kayitsibura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo itumva itabona, kibuno mpamaguru kibuno mpamaguru. Ngo igere ku ndiri isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti: "Bite se kandi ko ari iki cyari gisigaye, ingwe nize ndayikira nte?" Imbwa iragihuhura irakirya, itaburura n'uduhanga yatabye twose iraduhekenya, irangije ifashamo yiruka igana mu bantu. Ingwe ihigutse ihamagaza imbwa ngo iyizanire abana bonke, iraheba. Ijya kureba mu ndiri isanga hayihamagara, iti: "Imbwa yampekuye." Ikubita izuru aho imbwa yaciye irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere yumva ingwe yayisatiriye, ikaza amaguru yitura mu rugo, isanga umupfumu wicaye imbere y'umuryango afite impinga, iti: "Nyabuna wa mugabo we, mpisha ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu irabuka umutima munini cyane mu mfuruka ya ruguru, ibwira umupfumu iti: "Nterura unjugunye muri uyu mutiba." Umupfumu ayijugunyamo, arangije yigarukira mu irebe ry'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu iti: "Ntiwamenyera aho imbwa nari nkurikiye yerekeye, ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe irangije ibwira umupfumu iti: "Ubanza ntakibonye, ndagurira amenye uko nzayica." Umupfumu arangije yegura imbehe ye, inzuzi arazikabukira, ati: "Urayihishe ntibihagaze. Urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Umupfumu abwira imbwa. Ingwe irangije iramubaza iti: "Nzayitsinda hehe?" Umupfumu akaba azi ko bazamara urubanza vuba, ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaza inka. Aho urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Ariko mutima muke wo mu rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "Ni izi nzuzi mbwira." Ingwe irikubura iragenda, ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka, bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi biyanga mu nda, ibwira wa mupfumu ngo ayikure mu mutiba ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta matwi wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Sinzarenga irembo, nkura muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura, ituma izuru hanze, agatima kararehareha. Ihagarara mu muryango ireba hanze, yumva irashishwe, isubira mu nzu. Umutima uyanga mu nda, iratirimuka igera mu rugo, iramuka iti: "Ni ingwe, ni ingwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye." Isubira mu nzu yiruka, naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi ntiyakoma. Imbwa agatima karanga kararehareha, iratumbagira, iragenda igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa, isubira mu nzu ivuga kwa kundi ngo: "Ni ingwe, ni ingwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye." Ihubukamo iragenda igera mu ibagiro, yinukiriza amayezi. Ibonye ihavuye amahoro iti: "Nta cyago gihari." Isubirayo igira ngo yitonde ihunahune aho babagiye. Ingwe iritunatuna iyisimbukira ku gakanu irayica. Sinjye wahera, hahera mutima muke wo mu rutiba.